Ziye kuona mbona amafaranga samanyarwanda ariko najya nsoma nkabona ngo dora ibintu ngo bya dora ati ibintu bya dora none wa musemuzi wanje nawe abibonye aha nk'umuntu wasomye mbona yuzu uyu mwuka kundusha kandi atari uya hawe wasagatara nasega gari kubona neza menye neza ko impamvu umenye ikintu kuko ukirebe ugifite ukitegereje ugiye kumenya imbaraga z'Imana ku buzima bwawe ugiye kumenya imbaraga z'Imana mu rugo rwawe ugiye kumenya imbaraga z'Imana muri iyo dosiye yawe Yesu shimwe cyane mbaha ikaze kuri Shiro TV muraho neza nari mbakumbuye cyane nanone kandi nongeye nagarutse na umukozi w'Imana w'umutumirwa w'uyu munsi wa none kandi turashimira Imana uburyo Imana ikomeje kubarinda kubiyereka no kubagira neza utari wakora subscribe ushobora guhita ukandaho ugakora subscribe ugakanda kazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu umunsi kundi rero ndi kumwe n'umushyitsi wacu uyu munsi wa none uraho neza mwene data muraho neza amazina ninde Pastor Damien Shimimana. Shimimana, amakuru ahandi mwari muraho. Muraho. Ndabona witonze cyane wagira ngo. Niko pastor wabameze? Oh, ntabwo ariko tuba tumeze twese ahubwo bivana n'imiterere ya muntu. Damien urumugabo urumusore? Ndumugabo. Yego. Aho umugore umwe n'umwana umwe. N'umwana umwe. Wow. Ndumva biryoshye pe. Mukaba mutuye mu Rwanda cyangwa mutuye? Urage utuye muri Nyarugenge yego muri Nyamirambo uvuka he kavukire yanjye se buri kavukire yanjye kwisobanura rero ari giye bingora kuko aho navukiye so nakuriye aho nakuriye so ababyeyi banjye bari donc ni impamvu z'amateka yego ariko gusa gicumbi cyangwa se gisekuru ni Rusizi Irusizi aha nagatangahe kuki ariko sinzi impamvu kubera iki cyangwa ugari wakunda kuva abakozi b'Imana benshi ya ndagusubiza mu buryo bubiri kibazo buryo bwa mbere ntabwo ari uko icyangwa gunaho nkuko bivugwa ngo hava abakozi b'Imana benshi impamvu ya mbere nuko dutekereza ko niho ubutumwa bwiza bujya kwinjira mu gihugu bwahereye bwambutse buva Kongo ubwo rero bituma abantu b'icyangugu bagira uwo mugisha wo kuba bakiri ubutumwa bwiza bwa mbere mu gihugu indi mpamvu ya kabiri buriya nushaka umurozi nyawe uzamubona icyangugu buriya se nushaka n'umusenzi nyawe uzahamusanga nuhura n'umutekamutwe original uzamenya neza kari havu ariko nuhura n'umunyakuri nawe uvuga kwa kuri kwinshi nabwo uzahamusanga rero hakaba hari umwihariko ikintu cyose umuntu agiyemo akomoka hari akijyamo wese wow birakomeye rero urumva ni ibintu bitangaje cyane ariko se Damien umaze igihe kingana iki muri uyu murimo w'Imana natangiye ivuga butumwa mfite imyaka 13 yego ubu ngubu ku bw'impamvu z'umutekano w'akazi maze kugira ibinyaka 10 birenga birenze bitatu birenda gushyingira bine ariko ku bw'umutekano w'akazi ntabwo ndi buprecise ariko nimba mwumva ibinyaka 10 nyine ubwo urumva ntabwo uri munsi y'imyaka 20 muri uyu murimo birumvikana ntangiye umwaka wa 2022 utangiye umwaka ubwo ni imyaka urayivuze urumva rero imyaka 22 uri muri uyu murimo Damien urumwe mu bagabo b'amateka abantu muri iki gihugu bamwe bazi ukoreshwe n'Imana mu buryo butandukanye ariko sa nk'usobanura umuhamagaro wa kera n'umuhamagaro urabibona ute urareba kera kuntu umwahamagawe n'abari guhaguruka none ubona ari mwihuriro cyangwa harimo itandukaniro ubibona gute Ya urakoze cyane umuhamagaro wa kera cyangwa se umuhamagaro w'ubu ntaho bitandukaniye kuko Imana yahamagaraga ba kera n'ihamagara b'ubu Kristo ukoresha bamwizera n'umwe ahubwo ikintu kigenda kibaho cyabaye nk'inkomyi mu muhamagaro wa hambere n'ubu ni impamvu zo kudasobanukirwa ibihe none ugasanga ibihe twahamagarirwagamo muri iyo myaka ya kera nibihakakanya turi gukoreramo ntabwo ari bimwe ubu turi mu iterambere turi muri technology ubutwa imyenda myiziraza iterambere rigenda rizana ibintu byinshi
ariko icyo gihe ntabwo watinyaga kujya imbere y'abantu mu materaniro mu rusengero kamera nk'iyi yari tarabaho icyo gihe ukagenda wambaye bodaboda kamambiriza umoja ipantaro ya papa wawe umupira wa mama wawe kandi byo ntiba bigusekere ntiba kuko icyo gihe ryari ryo terambere nuwabaga yambaye gutyo nabwo yabaga ari umuntu ufite ahantu akomotse hataraba buri wese arabari bari nyuma yaho ngaho mu gisubizo nyakuri naguha nta muhamagaro wa kera ubaho nta numuhamagaro wa vuba ubaho ahubwo ibihe nibyo bigenda bihinduka ya icyo navugaga Damian urabona mu gihe cyanyu abantu benshi bakunda gucishwa mu ruganda bagaca mu butayu abakozi b'Imana ugasanga nibafite aho kuba nibafite ibyo kurya nibafite ibyo kwambara ariko muri iminsi nibimana irimo ihamagara abantu bari smart cyangwa se abihamagaye bari mu bihe byiza nago mbizi ubibona gute wowe urakoze cyane ni cyakindira nimaze kuvuga kimpamvu z'ibihe impamvu kera twagaragaraga muri iyo shusho y'ubukene y'ubuzima bubi rimwe na rimwe mbibutse mwe mukurikiye Shiloh TV Imana ifite ububasha n'ubushobozi bwo guhamagara buri muntu wese bitewe naho imusanze ntabwo itinya kuri mu muryango ukomeye cyangwa mu muryango ucishijwe bugufi cyane igikuru n'iki kugambiriyeho gituma izika gukura mu muryango ikaguhamagara rero ntabwo ihamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye kandi ugize n'umugisha ikaguhamagara ukomeye haraho ibanza kukunyuza kugira ngo ikuvanemo gukomera kw'iwanyu igushyiremo gukomera k'ubumana bwayo none si ishuri njye nabazaga ku ishuri ishuri ry'ubushomeri ry'ubukene ryo kugira gute iryo shuri ntabwo imana ikirishamwe abantu bimeze bite bacamo kuko nanizi isaha ndetse namwe mudukurikiye hari abari kuri camo ahubwo kubera cya gihe nyine kuko turi mu gihe cy'ubusirimu bwinshi n'umuntu arakena ariko akagerageza ku gukena bya gisirimu yego nugasanga mu byukuri yambaye agakoti keza ariko mwe mubona ndyambaye ntabwo ari njye yigiye kwivuga ndeho ndasubiza icyo bambajije yambaye agakoti keza yambaye agakweto keza ameze neza kubigaragara ariko mu mufuka ari zero franc yejejwe nk'ubufu bwa gitarama noneho rimwe na rimwe akaba unamubona gutyo mu muhanda muri bisi cyangwa ahantu muhuriye ariko mu byukuri ari no kugendana urupapuro rwa priyavi nimba kodesha ariko mu byukuri ibibazo by'ubuzima byamugoye ariko kubera igihe nyine igihe turimo cy'iterambere cy'ubusirimu igihe turimo cy'ubwenge abantu baragana amashuri abantu toka abantu barajijutse mu mutwe niyo mpamvu adashobora gukora ikosa rero ryo kwisanisha n'ibibazo arimo yego kandi nkwibutse nyakubaho Musonera hari ikintu Imana igikora gitangaje nuko iturinda isura isa n'ibibazo tunyuramo yego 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 Imana iraduhisha Imana ihabwe icyubahiro Damian ugize amahirwe yo guhura n'Imana life ikagusanga kuvuga ngo Damian saba ibintu bibiri ibintu bibiri utekereza ko wasaba Imana iki nkiri mu isi hari icyo nayisaba ngiri mu isi nayisaba ikintu kimwe nayibwira ngo undinde ubukene icya mbere kurinda ubukene kuko burababaza kiri muri iyi si icya kabiri kuko ntabanze igihe nzayimaramo ntabwo nayibwira ngo izampa ubugingo kuko yarabumpaye umunsi nakira Kristo yego ubugingo ndabugendana buri muri ingi ahubwo nayisaba kuzagira iherezo ryiza iherezo ryiza n'ubugingo twabitandukanya gute iherezo ryiza ni inkuru cy'uzasiga imusozi aha ahuvuye aha kuko aho nzaba njyaho jusqu'à mena aho njya ndahazi ni ukuvuga ngo ni ugusiga ubuhamya bwiza ukagenda utanduranije ok Damiane nigeze numva amateka yawe amakuru yawe uri mutanga ubuhamya hano hagiye hatandukanye uvuga uburyo ki wigeze guhura n'umugisha w'Imana umaze igihe mu butayu utagira telefone udafite phone ruguru hari ikibazo bituganijeho gatoya tukumva imbaraga harimo abantu baba ari hano baba dukurikiye kuvuga bati se Imana iracyakora imbaraga z'Imana zirahari Imana koko iratabara Imana twakurikiye ishobora guhindura umuntu amateka Damian waduhaho gatoya gatoya fite impamvu yo kuririmba numva nuzuye amashimwe
Nukuru witeka ya kozumi rimo Ya tembe sheje Amazi meza Mumutima Iguyu muma Nukuru witeka ya kozumu rimo Nukuru mutima wanje urabye meza wera ni wowe urakoze impamvu nari mvuze aka karirimbo ni kibazo kiza warumbajije wumvise ubuhamya bwanje wumvise imirimo imana yakoze uragira uti ese waduhaho gatoya mu byukuri nje mureba hano nshuti mukurikiye Shiro TV ndu muntu uhamya neza ndashidikanya ko imana mu gihe cyagenwe nayo igikura ku cyavu igihindura ubuzima bw'uyizera igihindura ubuzima bw'uwo yaremye nta kintu na kimwe ishingiye amen icyo kibazo yarambajije ni kibazo cyansanze mba hano Nyabugogo werekeza hafi na zijya kiruhura icyo gihe nabaga mu nzu nishyuraga ariko twishyuraga kuko sinari njye ngenyine twishyuraga amafaranga 250,000 baza ngo twari bangahe muri bangahe twari bane ubwo urumva yo buri wese yasabwaga yego ariko nayo kuyabona byajyaga bitubera byari ikibazo noneho icyo gihe ndibuka ko isafuriya twagiraga mu iyo nzu ryari debe rya mavuta ya usa yo yabaga isafuriya ikabibase ikaba ya. Hanyuma urumva ko yari amateka bwa rubuzima ukijijwe ukorera imana ukijijwe nkorera imana ndibuka ko icyo gihe nibwo nari naraye mvuye kuvuga ubutumwa ku mudugudu wa Ntora imbere ya URK natumiwe na pastor Mugabo antumira tanzi ari abakristo be bamuhaye ubuhamya twari twahuruye ahantu dusenga noneho ndibuka ko icyo gene nagiyeyo nambaye ipantaro ya Vestina aho ari ndamusuhuje Imana imuha umugisha ipantaro ye kuko urumva nta n'ubushobozi bwo kwigura ipantaro nari mfite nambaye n'umupira Lacoste ikirenge cy'ibumoso cyari cyambaye inkweto y'umukara ikiburyo cyambaye express ariko ndi muri iryo teraniro ntibamenya ko nahageze nk'umutumirwa isaha yo kugira ngo umutumirwa bamwakire numva batangiye kwiramanta ese umuntu twatumiye kandi batangiye mbara ariko kubera amateka hari njye amateka gutwikira ntugaragare kubera impamvu z'uko nagaragaraga none igihe cy'umwigisha kigeze numva batangiye kwibaza ngo umuntu twatumiye ari he nibwo pastor Mugabo yasohotse hanze avugana n'umudiakoni hanyuma nari mfite icyo gihe mugisha nari mfite agatelefone ka Lexon kamwe ka antenne ariko amatushe nayo atwaraga nko mu mutwe hanyuma bagahamagaye kuri iyo nimero babona agasoneye mu mufuka wanjye nsohoka ngiye kukitaba nibwo bambajije ngo ni wowe Damien kwatumiye haba ati ni nge kibazo cya kare umudiakoni narabaza ngo pasteur yagutumiye yakuzi gutyo agutumiye akuzi bavandimwe igihe nicyo gisobanura uriwe yego kuko igihe gishobora guhisha ubwiza bwa atari uko utabufite ahubwo kikabutwikira noneho ndamusubiza mbwa okay simbizi nimbanzi cyangwa taranzi ariko igikuru nuko ari nge watumiwe yego twahise dusubira mu rusengero pasteur arambira ngo ninzamuke nicare mu myanya y'abakozi b'Imana Imana imuha umugisha ariko maze kwicara mbwa ati rero ndaguha iminota 3 suhuza iteraniro ati 3 suhuza iyo minota 3 ndamubona nta kibazo mu gusuhuza nasomye ijambo riri muri Yesaya 45:15 bivuga ngo mana ya Israheli umukiza uri imana yihisha mvuga ibihe byo kwihisha ku imana none nkivuga igihe cya mbere ngeze ku cya kabiri bampa bamyandikiraga papuro k'icumi nsobanuye igihe cya gatatu bashyiraho indi ryaje kurangira mbwirije isaha n'iminota 40 turataha rero dutashye nibwo nahuye na cya gitangaza warumbajije uti wahuye na cyo wigeze uhura n'igitangaza
cy'amafaranga cyagutungura kire umunsi ukurikiye nari maze igihe Imana insezeranye ibintu nzakugira neza nzagwa amafaranga ari ibintu nk'ibyo ariko simbona inzira bizaca umunsi ukurikiye rero nibwo nagiye kumva numva ka gatelefone kanje nanone karasonye numva mpamagaye n'umuntu uvuga icyongereza cyinshi nahise mfata umuntu kubera ubuzima narimo hari nabonaga umuntu wese wambaye itisi yatebeje nkumva vizi kuvuga icyongereza tankubitana n'umuntu umuhereza agatelefone aho ati umva ibyo uyu muntu ari kuvuga umbwire ibyo aribyo kandi ntumbeshye Imana ishimwe yahise inzana autorite yo kumukanga ahubwo ati numbeshya ndabimenya kandi nimbimenya ndakuba turaho ijambo rirakomerera nabi arambaza ngo none se ngo uri umupfumu ngo cyangwa ngo ukoresha ihe mbaraga ituma wanya turaho ijambo rikamerera nabi aho ati ndi umukozi w'Imana isumba byose amen baravugana arangije arambwira ngo ninjye ashaka ngo umuntu witwa Damian noneho mubwire station total yahoze ari Kobile hari imbere y'amarembo ya gare yego iyo yari niyo yari tele yanjye niho narangiraga abantu bose ko ntabwo nari kukubwira ngo nsanga muri ako kazu yego noneho mugabo araza turahahurira mbona n'umunyamahanga ntabwo afite uruhunga urwanje akinkubita amaso yahise ampa karibu mu modoka ye uyu muntu anza ati biranyobera ngezeyo nimaze kwicara muri ya modoka ambwira ikintu cyabanje kuvuna umutima wanjye ariko we yari ari gushaka ibimenyetso ngo Imana yamuhaye mbere y'uko ahaguruka iwabo mu Bwongereza yashakaga kureba iyi nkovu namwe abankurikirekanye ibereke ni iyi nkovu iri hano cyari cyo kimenyetso cye simusiga mu bindi yari amaze kubona yego nuko arambwira ngo ni nkuremwe inkweto nibaza inkweto ubwazo ntiziriho icya kabiri natinyaga ko ninzikura muzimunukira cyane ko ari wazigendesheje uba wiri ugenda ukata hari nubwo nanaziraragamo none ubwo ati wambabare sinzikuremo arambwira no zikuremo wari ukigwa nawe umuntu usobanura nari namubwiye ngo amafaranga akorera kuko nari ngize amahirwe nsanga ni umuntu wize ariko afite ikibazo cy'ubushomeri yari agiye gushaka ikiraka cy'ubuyede none ndabwira ati njyewe ntabwo nguhemba nk'umuyede ndaguhemba nk'umufundi kugeza ntandukanye n'uyu muntu ukansobanura ibyo ariko avuga byose none narangije amasese urampemba yukuye he nuko nkubona ndabwira ati ariko utekereza ko Imana nkorera ari injiji wowe tugende ndaguhemba rero nahise mugira umukozi wanjye wo kunsemurira umugabo amaze kubona iyi nkovu yarunamye mu modoka ye kuri vorararira maze kurira arambaza ngo uri umunyarwanda ndababwira ati ndiwe ijana ku ijana arambwira ngo ufite ababyeyi ndabafite uko ansubiza uko musubiza arakavivura mu kajenda ke yari afite arangije arambwira ngo Imana ukorera niyo nanjye nkorera yego none mfite angira ikibazo umuntu ugenda mu modoka nziza gutya umuntu usobanutse gutya ubu dukorera Imana imwe koko tuvugisha ukuri arangije arambwira ngo ikimenyimenyi cy'uko ariyo nanjye nkorera niyo yampamagaye isaba kuva iwacu mu Bwongereza kuza kugushaka hano nta yindi business ndimo nta yindi gahunda yindi ndimo nta conference najemo naje gushaka wowe Damian biravuga ngo ijya yimura imisozi itabimenye haleluya ikayubika arambwira ngo narwaje umwana wanjye w'ifura amaze amezi atandatu arwaye nariza mfite ubwenge mfite n'amafaranga ntacyo ntakoze ngo mvuze umwana byaranze ariko maze iby'umweru bibiri hano mu Rwanda nshaka Damian
kuko imana ambwiye ngo nimpura na Damian yego ngakora iki imana yantegetse gukora iwo unkurikiranye karubye kibazo ufite cyanze gukemuka kuko wanze kumvira ijwi ry'Imana kora iki imana kubwiye gukora amen arambira ngo nimara gukora iki imana yambwiye gukora ngo umwana wanje azakira aho nari nicaye iby'umuntu uko w'inkweto iby'amateka ntabwo nari kibitekereza ese ntangira gutekereza ikindi kirere uravuga ati witeka mpa hari ubuhanuzi tutarahanura kubwa impamvu zaho turi hari kirere tutarinjiramo kubwa impamvu z'amateka dufite nona ariko ndashimira Kristo uwemeye kuduhamagara tudafatika akaba tugize abagabo nico kirere azakidukandagiza amen amen hanyuma yahise yunama ampereza kabuwati Shitani atangira kundwanya mu bitekerezo. Atubabwa ari umuzungu ni za biswi cyangwa ni ibishyimbo. Yego. Pita numvishwe mu mutima wanjye ariko rivuye kuri kamera. Ndabereka mbipfundurira ha nisanga ari ibishyimbo. Ndabwaga ko iyo nkorera mu Rwanda gitanga umwero w'ibishyimbo. Ngipfundura nsanga na amafaranga. Bane riko Nari nziko amafaranga menshi abaho manini ari 5000 bivuze ngo ayo niyo nari nzi manini ashobora kubabaho ngiye kubona mbona amafaranga sa manyarwanda ariko najya nsoma nkabona ngo dola ibintu ngo bya dola ati ibintu bya dola none wa musemuzi wanje nawe abibonye aha nk'umuntu wasomye mbona yuzu uyu mwuka kundusha kandi atari uya hawe Wasa gatara nasengaga ariko bona neza Arangije ngwimana iriho ndakemeye ngwimana iriho None ndinduke none se nawe urayizi Ehe ubwo uwo munezo w'amafaranga niwe watumye nsa naho bindenze Nasohotse mu modoka ye anyereka ansigira ifoto arambwira ngo umunsi ukurikiyeho tuzongera duhuriraho none dufata ibihe bihagije byo gusengera umwana yego asigira ifoto ye ibyo gusengera umwana ibyo kugira ute navuze ubwo twahanye kwa rejo iyo ni dossier yejo uyu ni umunsi wo gucelebratinga ibyishimo by'amafaranga umva ngo nyabugo guhaba abajura ngo habaza marine ikintu imana igiye kugukorera wo kurikira nta marine inyuma yacu hariho n'uburinzi ikintu imana igiye gusoza ku buzima bwawe ntabwo kizaza cyonyine giherekejwe n'uburinzi bw'ikiguhaye imana ishimwe nafataga amafaranga no nakibuka aho mvuye nakibuka naho ndara ku gikarito nk'iyorosa umufuka kunzu y'icyabiri ndashobora no kwishyura ngenyine nareba amafaranga afite mu maso yanjye ngahita avuga ngo nijuru nzarijyamo impamvu zituma tudafata ibyiringiro by'ijuru ni amateka turimo kuko uribaza ngo nimba none ntari kurya ijuru nzarigeramo gute ariko ndegera ngo nguhumurize iyaguhamagaye niyo kwiringirwa iyaguhamagaye ni inyembaraga ifite inzira so atamenya ifite inzira nyogosenge atazi ifite inzira zidashingiye ku yo wize ifite inzira zidashingiye ku gihugu urimo iyemeye ugeraho n'ahandi zahakugeza haleluya nateraga amafaranga hejuru kongera nkayakusanya nakibuka kara yanjye ngatera haleluya nakibuka kara yanjye ngashinga umutwe nagaruye ubwenge mbona abantu bose bangose n'abanyamakuru baje ngo baje gufata inkuru y'umuntu wasarishwishijwe n'amafaranga dawe ati ntabwo nasaze ndi muzima ariko nanone ibyishimo mfite niyo wabishyira ku munzani waturi nari mfite abavandimwe najyaga mpura na Grafer muri ayo mateka yego icyambwiraga ko ari we nimba ari muri vitensi ya mbere ahita agashyira mu ya gatatu nihashaka yabahamagara kugira ngo yihute noneho hari abandi bafamiliye bari hano ku iposita bari bashyita ama bureau de change bavunja amafaranga natambukaga imbere ya bilo zabo bagahita bagira sekirita turiya ni umusazi tucunge kuko batekerezaga ko nje kubasaba noneho maze gukusanya amafaranga numva ijwi rimwe ngo zamuka muri bene wanyu bakuvunjire nerekane ko ndi imana ishoboye byose kandi ko ndi imana ihemba haleluya narazamutse ngeze kuri bilo yabo babwira ko babimenyereye kubwira umusekirite ngo ankumire ndangije ndavuga ntabwo ngenda kuko nje kuvunjisha asohokamo aramwe ngo ariko se ngo pastor bamyitaga ngo ndi pastor w'abasazi
nuko ngo bumvaga ko nta muntu muzima nabwiriza ubutumwa nuko nabaganza yego ngo ati pastor ati urashaka kuduce rushyira mwiyo kabutura kona za mutena mbayi kabutura urashaka kuduce rushyira mwiyo kabutura kugira ngo tugende tujegera zana ngusabire abana batuvugana aba ntabwo mvunjisha ibiceri ndavunjisha inoti yego niwe nkuye mwakazingo kamwe yahise afata ukuboka mpa karibu andenza abakiriya bahagarara anjyana mwe imbere maze kugera mwe imbere yaramvunjiye amafaranga afite muri kontwari y'amanyarwanda arashira ahita hamagara abavandimwe ati ibimbayeho ntabwo mbizi ati muze muntu abara iri joro nimba ntari burare mfunzwe sinzi uko biri bugende kuko ibintu pastor ankoreye ntabwo aribyo se nibi tazanya amafaranga kuvunjisha simpamya ko atayibye ndashimira Kristo hari ubuzima abantu bagutekerezamo nshuti hari ubuzima abantu bakureberamwo hari amateka abantu bakubonamwo kandi Imana ijya yemera ko bakubona gutyo kuko ntabwo Imana yafata umugambi w'iki kugandire hejo hazaza ngo iwandike mu gahanga kawe kuko barara bakwisha ibyo byo no mugambi Imana utarasohora ariko tugenda ni nkovu z'ibibazo mu mutima wuzuye ubutabazi bw'Imana tugenda ni nkovu z'ubukene mu mugambi w'ubukire haleluya Imana ingirira neza baramvunjira birarangira bimaze kurangira ncyura amafaranga niyo mpamvu nasaze reka ngarukira niyo mpamvu warumbaje ngo wigeze ugiraho Ya. Imana ishimwe rero Imana iriho bende data nshuti murumva hano Imana yakuye Damian ubu ni umukozi w'Imana Damian uri murakorera he umurimo w'Imana ubu nyuma y'ibihe bitandukanye by'umuhamagaro ndi muri EPR Okay Imana ishimwe hari ijambo byibuze rigufi ushobora guhanurira mwa abantu badukurikiye bijakozwe n'intumwa 10:34 havuze ngo iki haravuze ngo Petra aterura amagambo ati nokuri menye yuko Imana itarobanura ku buto haleluya ahubwo mu mahanga yose uyubahaga akora ibyo gukiranuka iramwemera Imana yacu ishimwe amen nshuti bakunzi kandi bakundwa na Kristo iri ni ijambo ryanditswe n'uyu mugabo Petero agize ngo arivuzeho gatoya kubwo impamvu z'ibyari bimubayeho ntari busobanure byinshi buryo Imana yamutegetse kugenda akajya kwa Colonel agasanga ibintu ngo bamaze iminsi bateranye bamutegereje arangije ngo we yibazaga uburyo ashobora kwifatanya nabo ariko asanga Imana nyirijuru yamaze gutegura umutima w'abasanze ndetse na ubwe iramubwira ngo wirorera kujyayo yego uko ari njye ukohereje haleluya haleluya amen abonye nabo buzura umwuka wera w'Imana ngo biramutangaza ngo naba nabo aterura amagambo ngo nukuri menye neza bivuze ngo mbere yaratarakamenya ndagira ngo ngutangarize nkuri iki hari ibintu ugiye kumenya neza wacyumva gukumva ku Imana itabara ariko ugiye kubimenya ubonye ibyo gukoreye haleluya hari igihe twumva Imana n'imbaraga zayo tukabyumva tubyumviye mu bandi tukabyumva twumvise ubuhamya bw'abandi ariko wowe nkurikiye iki ni igihe cyawe ntabwo ugiye kubyumva ahubwo ugiye kubibona haleluya neza ko impamvu umenye ikintu kuko ukireba ugifite ukitegereje ugiye kumenya imbaraga z'Imana ku buzima bwawe ugiye kumenya imbaraga z'Imana mu rugo rwawe ugiye kumenya imbaraga z'Imana muri iyo dosiye yawe ndagira ngo ubwire ngo ntirobanura ku butoni oya so wanyu yarobanura ku butoni kampani ukorera yarobanura ku butoni igihugu utuyemo cyarobanura ku butoni umugabo wagushatse yarobanura ku butoni abana wabyaye barobanura ku butoni ariko ndagutangarije ngo iyo wizeye n'Imana yera tirobanura ku butoni ahubwo ngo mu mahanga yose yego ntabwo ari mu Rwanda gusa South Africa ntabwo ari Asia Oceania ntabwo ari umugabane wa America oya amahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera
twifurije kwemerwa n'Imana mu zina rya Yesu. Ibyari byaranze kukwemera Imana ibitegeke bikwemera. Abari baranze kukwemera Imana ibategeke bakwemera. Ushobora kubikundishaho ariko atari cyo gihe cy'Imana. Wabikundishaho ntibakwemera. Ariko ndagutangariza ngo igihe cyo kwemerwa kije ku buzima bwawe. Igihe cyo kwemerwa kije mu kazi kawe. Igihe cyo kwemerwa kije mu rugo rwawe. Igihe cyo kwemerwa kije mu rukundo rwawe. Igihe cyo kwemerwa kiraje. Kuko iyo wiringiye ni nyamaboko. Imana iduhana umugisha. Imana ishimwe cyane kandi Imana imugisha mwinshi Pastor Damian. Imana ikurebe neza kandi ugize neza kuba uhari abantu benshi ukomeje hari imitima ya benshi yari ihebye ariko usubije mu imbaraga. Imana yego umugisha mwinshi umuragukeneye yakubona te? Telefone nkoresha ni 07 8 59 59 42 42. Amen. Niyo nimero ushobora kumubonaho kuri WhatsApp n'ahandi ushaka kugira ngo umwandikire ari icyifuzo ufite urumva ko Imana yamukoresheje kugira ngo uwo mwana w'uwo muzungu akire kandi koko yaje gukira. Yarakize. Yaje gukira byarangiye akize. Imana rero iba umugisha mwe mudukurikiye ushobora kutwandikira cyangwa se kuduha inyunganizi igitekerezo. Nanjye nshobora kuguhana contact yanjye ushobora kuza kumbonaho ni 78 0 78 44 91 gatandatu karindwi 0 7 8 4 1 6 7. Imana iba umugisha mwinshi kandi mugubwe neza mugire umunsi mwiza turabakunda cyane kuri Shiloh TV nakagaruka.